Data mwiza, Data mwiza. Kid. Isi itararemwa jyewe ntari nkuzi, wamoze mu ntekerezo kuva kera, wigaragura mu ivata ryawe mwana, ndategeka ngo ubeho maze ubaho. Humura mwana, ibi biriho n'ibizaza ufite mu kiganza, mu byanjye byose ntukajya uhezwa. Uko ndiho niku riho, jye narakwisangije binyuzuye bikuzuye. Cyangwa genda utegeke nk'ubwabi y'isi, nk'umutwaro uyoboye ibiyigize byose, wumve bikunyuze. Nemeye gutanga uwanjye ntari nkunze, kugira ngo uwizera wese acungurwe, iteka ahabwa ubugingo buhoraho, agabirwa amahoro, ituze bihoraho, umwuzuro wanjye iteka ujya umuhoraho. Mwana wanjye, untegeye amatwi nkubwire, iterwa ubwoba n'ibyo ubona byo mu isi yo ufite byose ubifiteho umugabane, nabiryo utazi nabikugabiye kera. Ngaho tuzi wowe, tuzi ngaho, tuzi mwana, tuzi. Dataciye bugufi, umutima wanjye uratuje, nejejwe n'ibyo umbwiye yuko nagabiwe. Ubundi umutwaro utwaye rumuri mu bwoko bwawe, ubu nduzuye kuko unyuzuye. Ubu singitewe ubwoba n'ibiza amatage byo mu isi, ahubwo namenye yuko nacunguwe n'impuhwe zawe. Abibibi, abibibazo, ibyo jyewe ntibyankoraho, abe Satani, abe demoni, ibyo jyewe byankuriweho. Amahoro, umunezero, ibyo nibyo nashyiriweho. Wandemye akanzana ku isi, teka jyewe nzamunambaho. Data mwiza, Data mwiza. Mwana wanjye, untegeye amatwi nkubwire, iterwa ubwoba n'ibyo ubona byo mu isi yo ufite byose ubifiteho umugabane, nabiryo utazi nabikugabiye kera. Ngaho tuzi wowe, tuzi ngaho, tuzi mwana, tuzi. Mwana wanjye, untegeye amatwi nkubwire, iterwa ubwoba n'ibyo ubona byo mu isi yo ufite byose ubifiteho umugabane, nabiryo utazi nabikugabiye kera. Ngaho tuzi wowe, tuzi ngaho, tuzi mwana, tuzi.